buri joro ryose rifata abantu bose kimwe, ariko rigakoresha buri wese mu buryo butandukanye. Hari abaryama bakaruhuka, hari n'abandi mu by'ukuri baryama bakarwana n'ibitekerezo byuzuye mu mitwe yabo aho kugira ngo baruhuke. Ariko hari n'itsinda rinini rigari cyane ry'abantu benshi cyane, abicara ku buriri bwabo amaso yabo areba ku bakunzi babo arizo telefone, umutwe urushye, umubiri ushaka kuryama, ariko ubwonko bwabo bufunguriwe social media bakirengagiza ibyo bukeneye. Notification imwe, video imwe, scroll imwe, burya ibi ni ibintu byose biteza urusaku muri wowe rworoheje ariko nanone rwangiza, kugeza ubwo ijoro ryose mu by'ukuri rigucaho utaramenya ko wamaze guhendwa ukaryishyura igiciro gihanitse ari cy'amahoro y'ubwonko bwawe. Mu bushakashatsi bushya bwanditswe muri Journal of Sleep Disorders and Therapy bwakozwe na R.A. Mbamara mu mwaka wa 2024, buvuga ko kwifata ugakoresha telefone mu masaha ya nijoro byiswe icyorezo gishya cy'igihe tugezemo, contemporary enigma. Hari ubushakashatsi bwinshi bwagiye bugaragaza ko kuba ku mbuga nkoranyambaga mu masaha ya nijoro cyane bifite ingaruka zikomeye ku bwonko ndetse n'imitekerereze. Abashakashatsi ba University of Glasgow mu mwaka wa 2019 bagaragaje ko urubyiruko ruba kuri social media nijoro rugaragaza ibimenyetso byo kwiheba, umunaniro w'umutwe ndetse no kugira umujagararo kurusha abasinzira kare. Ibi bishingirwa ku buryo social media itera emotional overstimulation, aho ubwonko buba buhagurukiye ibintu byinshi bitandukanye bidashobora kugira iherezo mu masaha bigomba kuba byatujemo. Iki ni ikibazo gikomeye cyane cyahagurukije abashakashatsi ndetse n'ibigo byinshi mu kumenya ibyago byabyo ndetse n'uburyo bwo kubyirinda no kubirwanya. Ubushakashatsi bushya bwakozwe n'abahanga bo muri kaminuza ya Bristol mu Bwongereza nk'uko byanditswe n'Igihe bwagaragaje ko abakoresha cyangwa se gukoresha imbuga nkoranyambaga nijoro, cyane cyane kwandika, bishobora kugira ingaruka mbi ku buzima bwo mu mutwe. Ibyavuye muri ubu bushakashatsi byerekanye ko abantu benshi bakoresha izo mbuga hagati ya saa 5 z'ijoro ndetse na saa 11 za mu gitondo baba bafite ibyago byinshi byo kugira ibibazo birimo agahinda gakabije ndetse n'ihungabana. Abashakashatsi ntibarebye gusa uko abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga kenshi, oya, ahubwo banasesenguye igihe bazikoresha. Bashingiye ku myitwarire y'abandika kuri X nijoro cyangwa se kizwi nka Twitter. Bahuza ayo makuru ndetse n'ubuzima bw'abo mu burengerazuba bw'Ubwongereza bakurikiranwaga mu bushakashatsi buzwi nka Children of the 19th. Abantu 310 nibo batoranijwe hashingiwe ku gihe bakoresha X ndetse no ku bisubizo batanze ku bibazo bijyanye n'imibereho yabo basubije. Hasuzumwe ubutumwa 18288 bwanditswe hagati ya Mutarama umwaka wa 2008 ndetse na Gashyantare umwaka wa 2023. Basanga kwandika ku mbuga nkoranyambaga nijoro bifitanye isano no kugira ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe ku kigero cya 2%. Ubushakashatsi bwerekanye ko nubwo isano iri hagati yo gukoresha imbuga nkoranyambaga nijoro ndetse n'ubuzima bwo mu mutwe idakomeye cyane, ariko bishobora nanone kubangamira ibitotsi n'ikorwa ry'umusemburo wa melatonin ugenzura ibijyanye no gusinzira. Umwe mu bakoze ubushakashatsi witwa Daniel Johnson yavuze ko ingaruka z'imbuga nkoranyambaga ziterwa n'imyitwarire y'umuntu. Yemeza ko ubushakashatsi nk'ubu bushobora gufasha kandi mu gutegura ingamba zo gukumira izo ngaruka. Yongeyeho ko kandi mu by'ukuri hari abantu bashobora kugira ingaruka kurusha abandi bitewe n'imiterere yabo, imiterere y'ibyo bandika ndetse n'icyo baba bashaka kugeraho. Imbuga nkoranyambaga zikoreshwa n'abarenga miliyari 5 ku isi. Abo muri Aziya by'umwihariko, Abashinwa bakiharira igice kinini cyane. Ibi ni bimwe mu byorezo by'indwara bigufata vuba vuba igihe cyose uhisemo kurara cyangwa se gutinda kuri social media, wandikirana, ureba amavideo ndetse n'ibindi. Ingaruka ya mbere uhita uhura nayo ni ihungabana ry'ubwonko rikomoka ku kurara udasinziriye neza, sleep disruption. Ubushakashatsi bwa Journal of Youth and Adolescence bwerekana ko kureba muri phone mu masaha ya nijoro cyane saa 6 z'ijoro bituma melatonin, hormone ishinzwe gutuma ubwonko bwitonda cyangwa se businzira, igabanuka. Iyo umuntu adasinzira bihagije, ubwonko bujya mu rujijo, uburyo bwo gutekereza neza buragabanuka. Ikindi kandi bizamura umusemburo wa stress mu mubiri, icyo twita cortisol. Ibi byose rero biba inkomoko y'indwara zo mu mutwe nka stress, anxiety, irritability, aricyo twita kurakara vuba, kwa kuntu umuntu ahita arakara akimara kumva n'akantu gato koroheje, kandi bitera no kwibagirwa. Ikindi cya kabiri mu by'ukuri bitera ibyago byo kwigereranya n'abandi, upward social comparison. Ubushakashatsi bwa Royal Science for Public Health
bwerekana ko gukoresha Instagram cyangwa se TikTok nijoro bitera abantu kumva ko ubuzima bwabo butameze neza ugereranyije n'ubw'abandi. Iyi fenomena mu by'ukuri yitwa upward comparison, kureba ubuzima bugaragara abantu bakwereka ukabufata nk'uburutu bwawe bwite mu gihe ubwonko bwawe buri mu mwanya wo gufunga cyangwa se kuruhuka. Iyi niyo mpamvu benshi iyo bageze nijoro bumva bababaye, barakaye cyangwa se bikagaragara ko natwe ubwacu ntacyo tubamariye, twaba turi nk'ibicucu mu mibereho yabo. Emotional overload cyangwa se kuremererwa n'amarangamutima. Iyi ni indi ndwara ya gatatu umuntu urara kuri social media ahura nayo. Ikibazo si social media ubwazo, ahubwo ni ukuntu ikoresha ubwonko bw'umuntu mu masaha atariyo. Mu bushakashatsi bwa Harvard Medical School, abahanga bagaragaje ko reels zihuta, amashusho acuritse n'ahagaze, ibyanditswe by'abantu bavuga ibibazo byabo, drama, scandals, trends n'ibindi, byose bituma ubwonko bwacu mu by'ukuri bukora icyo twita overdrive mu masaha bugomba kuba buri kuruhuka. Ibi kandi bituma amarangamutima yacu yuzura cyangwa se aremererwa, tugasinzira neza ariko mu by'ukuri imitima yacu iri mu mirwano itagaragara n'ibyo tuvuyemo ako kanya. Icya kane mu by'ukuri bitera kwiheba, depression, ndetse no kumva uri wenyine, loneliness. Mu mwaka wa 2020, Pittsburgh School of Medicine yakoze ubushakashatsi bugaragaza ko mu by'ukuri abantu bakoresha social media hejuru y'amasaha 3 nijoro baba bafite ibyago byikubye kabiri byo kugira depression. Impamvu nyamukuru nta yindi nizi zikurikira. Burya mu masaha ya nijoro cyane cyane mwaho nakubwiye, umubiri uburushye cyane, amarangamutima aba yazamutse. Iyo uri kuri social media, ubwonko buba bubona amakuru menshi budashoboye gutandukanya ndetse no gutunganya ako kanya kubera ko babugeze igihe cyabwo cyo kuruhuka. Ibyo byose rero bituma umuntu arara yiyumva nabi, yicuza mu buzima bwe cyangwa se yumva ko ntacyo amaze. Icya gatanu, ugira icyo twita impulsive thinking cyangwa gutekereza mu buryo butunguranye ndetse no gukora ibyo utapanze, akenshi birimo kwicuza. Kurara kuri social media bituma umuntu afata ibyemezo byinshi mu buryo budafite ubushishozi kandi butapanzwe, nko gukoresha amafaranga menshi ku bushake kandi akayakoresha nabi, icyo twita gusesagura. Gutanga inyandiko z'amaganya, mwakwandikirana bukeye bwaho mu by'ukuri ukagira ngo yaraye akubitwa, akajya kubwira ibintu, akandika ibintu byuzuye agahinda n'amaganya. Kugira impaka zidasobanutse, kwicira urubanza cyangwa se gukomeretsa abandi. Ubushakashatsi ku bwonko mu by'ukuri bwerekana ko sleep deprivation cyangwa kudasinzira neza uhungabanya igice cy'ubwonko cyitwa prefrontal cortex, aho gufata ibyemezo bihamye bikorerwa mw'icyo gice cy'ubwonko. Iki gice nicyo gifasha umuntu gufata umwanzuro muzima, gufata ibyemezo bizima. Iyo cyamaze kwangirika rero mu by'ukuri kubera kudasinzira cyangwa se kurara usikoraringa kuri telefone, ntabwo biba bigishoboka. Gira ubuzima bwiza, ugena umwanya umara kuri social media, wibuke kuryama kare. Ni Horeb Mwindaji wumvaga. Like and share, kora subscribe, utange n'igitekerezo cyawe hasi muri comment.